Ko ni sawa. Shange, ndumva n'inzara inyiciye. Yihorere, njyewe Imana nanjye inzara iranyishe. Ahubwo se ubu ngubu turarya gute? Sha, mbonye hari umuniga uri kotsa ibirayi bya Kinigi hariya hirya. Ahubwo ari ukuntu twacomoka rero tukajya kuroba nyine ibintu bijyanye. Urabibonye neza rero? Fresh, cya kirayi cya Kinigi kimwe cy'imbumbe bya hatari. Sha, aho hantu ujya kuhanyereka tugende tubirye, ndagaje kuko ndumva inzara iri Ahubwo dore gutemamara. Dupanga ukuntu tugiye kubirya. We nabonye ari kujya yinyabya hirya nyine, agenda ngo ahamagara abakiriya. Ntumbaze niba ibirayi babihamagarira abakiriya. Wowe nanyaruka akagenda hirya nyine, ndahita dukora umuti nyine. Ntabwo ari ikigabo se ku buryo kiradukubita? Ah, wapi sha, nabonye ari akadogo iba yiteze amagofero areba inyuma, sinzi nanjye tu. Tugenda kumwaka kashaka kuzana no kurwana, turagashora. Ibintu turagatera nta birenze. Turagakubita, tugende. Ariko rero mubwiye. Man, garafure. Kubyotsa gusa se? Ahubwo ishyiremo mwana, akira. Baba we, ndagaje. Uno ni umuriro tu. Ni ukugwa mu meza, ni za ndayi. Shyiraho n'umuriro. Baba we. Nari mpiye we, nari mpiye, ndakazwe. Man, cunga sana izi ndayi ni danger. Umva se, kutabihindura bimeze bite? Urabona ibyo birayi mu kanya biraba bitagize. Ndazotsa neza izi man. Zotse, ndagaze. Za Zotse. Zindi ngo niba ari za binigi, niba ari za binigo. Babyita bya Kinigi. Ni bya Kinigi man. Bya biri byo mu Wenda jya Ruhengeri. mbyotsa, wowe ucunge sana abo bati. Ndacunga babajama, ntabwo baza. Baramutse banaje, urabizi. Turahita tubimara. Ni uguhita tumaraho, dukuraho. Inzara yaryishe umuntu. Baba we sha, yewe noneho mana, ako gahanga kawe uba urumva ngikiriya sha kiri kugenda mwana. Tureba neza. No. Urabona ko byagiye bibasha bifufura we. Man, reka izi ndayi zacu tube turetse. Reka tube tujya hariya haruguru. Turebe tuzirindire. Zibanza zishye. Turabyicarira n'ibishya, ariko turebe. tugende man. Twigendere tu, twigendere. Bagiye noneho, bagiye, bagiye, bagiye. Iki ni icyanjye sha. Yesu, Imana y'u Rwanda, uziko bya birayi babyibye? Jewe baba we. Ba batipe bari kuduhengera. Ngo Nta wundi muntu waba babijyanye, umva se. Ngo ni za ndayi, ngo ni zanyi. Za Kinigi zacu, ndebera sha, reba akantu basizemo nuko. Reka batipe we. Yewe. Bivuze n'ubundi umuntu usiga inyuma ku ishyiga, ariko niwo biteye umbwira ngo tujye hirya, tujye hirya, n'inzara umuntu aba yifitiye. Ko si ubwo Njyana ngubwo undenze wumva imisozi. Ariko bigira gute guhora wicaye imbere y'inkono, uhora ukoramo ujabura ujabura bitarashya? Usiga inyama ku ishyiga akayisanga abatagira bene Imana. Reka tujye kureba abaginga. Imana, reka tubarebe inkora zacu ni za Ikirazira. binigi baraziduha. Ni za Binigi. Mani, baraziduha. Baraziduha we. Mbega itayi ziryoshye se! Ndahera ku kihe man? Turi za Kinigi. Nitubafashe. Tubafashe abasenzi mwe mwiyo. Ahubwo Ni muri sha, reka tubaye n'itafari bari. Mani, turi bahe baresha.